Si we, utwo ni uduki turi kunyarabiriza ku mutwe? Izi ni burende. Utatse neza mwa. Mbese ndi ikirugu? Baguhe n'utwo kumumunyabikeho. Ariko umutipe ni umusazi. Nuko yataye umutwe. Si wowe, muri mubi umwe yikinze mu wundi, mwiyegekanyeho. Niko da, hagarara aho. Ubwo mukeke ugukinduye gute? Nose nubimugeze aho bituzura mu bwango bicagashijwe n'iyi? Arabigeza kuri nde? Kandi nsado niyo mpamvu nsigaye ndayoberwaho ibihombo ndi kubikura. Nta soni, ubwo ibi biryo umwaruriye ni ibyangahe? Yaguhaye miliyoni? Ariko nsa cyangwa muraziranye? Ziba, iki kirayi gikwiye kuvaho. Wakwarura umuntu ibi birayi byose, yaba yishyuye umufuka wose. Dore uramenya kuvuga, uramenya gutanga ibiryo bihwanye n'amafaranga bakwishyuye nk'ibi ngibi. Rero kimwe, bibiri, bingahe? Ariko mana, ko bikwiye kugabanyuka. Ibirayi bikwiye kugabanukaho. Ibyo wabimuha byose, abantu bagasigarana. Ubu nawe nimba waruzaga igipimo, nimba ari iki, ubu koko warungaho ibiryo bingana gutya bikaba bikwiye? Nawe mbese ubyitegereze, urebe, ubu urebe ntabwo baguhaye, umve ngo byahuriranye. Niyo biracyari byinshi ntonde nakaza ko mutete bireke ruhara na anakarera Garuka hano, garuka hano, garuka hano. Iki tuti? Niba udashaka ko urwo rwasa mita ndushwanyaguza, ndakubwiye ngo mpereza inyama twumvikanye hano ngaha, mpereza inyama twumvikanye aha ngaha. Ibyo numvikanye nawe bidadoke. Ibi biryo ni bibi. Hari ibintu ukinishaga buriya. Ariko se ubundi barinze kubakatira 25? Izi njiji mwazi kuzisamura. Tugiye kubakubita, tubavambure, tubicare hejuru, tubakubite inkoni zibaneke. God have mercy. God have. Ariko nta hantu ntuzira. Umenya ndi? Wowe. Njyewe? Unzi hehe wagihenetse? Unzi he? I want peace. I want peace. I want problems. I want problems always. God have mercy. God have mercy. God have. Wetin be this? Exactly. Umunsi wigeze kwakira abagabo benshi rimwe ku munsi, ni nk'umunsi waba warakiriye abagabo bangahe? Batandatu, batandatu shumi. Ariko nari nshyushye hano i Kigali, moto yantwaraga yamvanaga mu rugo ikongera ikanangara, nkabwira umumotari: "Petit yangu, parika hari igihe nsohokera hano, niwe uri bujyane." Kahicara, itamparika ku kindi gipangu, nkafata ndi mubwira: "Gumaho, niwe uri bungeze mu rugo." Shumi. Batandatu urabahetura ku munsi? Umunsi nzongera kuwubona ra? Ubu se wabapeza koko n'ubundi batandatu? Sha, wabyore ko nawe ari amafaranga wabapeza. Abagabo 100, uzi ko baguhereza amafaranga batemo nanga igihombo nka buriya. I want problems always. Niba ati: "Mama, mbere yo kuguswera ndabanza nkurye ingumi senkani." Ku biceri rero wazinkubita. Atubwira ati rero, ati sawa, panga, ariko ngo nta kibazo, ngo bikorwa ko ngo wabanye n'umuntu ngo agende ufite amafaranga ngo namutagamo, nibyo? Cyane rwose, yabaga ayafite yaramperezaga, tukinywera, tukirira, twanahaga nyine tukajya gucubana. Mwahaga mukagira gute? Gucubana. Gucubana? Gucubana ubwo ni ukugira gute, gucubana? Guhuza ibitsina. Wenda yakamara mukajya gucubana ubundi siko ujya kuvuga ngo ntanabishoboye, ngo ni utuntu tatu bimeze bite? Ni tubiri nyine, ariko se I want problems ntawe always. ukubije nawe urajya ahandi barangize God have gahunda mercy. zone. God. Buriya mu kirango undi ubona ntibije agahita agaruka, agahita avuga ati: "Iyo nzirikiye." Wetin be this? Sha nyine niko bimeze man, njyewe mbana n'abantu neza. Ibaza ko umuntu umpa amafaranga mutamo fresh kuruta uwo nakopye, cyangwa se nawe naba mbona yayampaye nk'uko yakayamaga akayabura, nawe yazagaruka nayafite, nawe nkakomeza nkamuhereza. Ukamutama. Ese ko nansi ko na Noheli muhungu wanjye, batogosa ubwonko ubasaze bareke babire. Iyaba ibi bintu wari wabishyize kuri channel yawe yari guhita izamuka. Ndakwemererega, ubundi wowe urategura, wowe ubihorere bamuke. Motherfucker. Father fucker. Sister fucker. Le monde part en couille. Nuko ubwo nyine njye mba nirinze kuvuga, urabizi uri uwanjye, mba nirinze kuvuga nkicecekera, we bayaze gusa, kandi n'ibicamo akaguha uzamubenura uzamutikure, ngewe rwose ntugire ikibazo. Peter Stidi mini popo nizango mudara ndakumva papa. I want problems always. Sawa, bihorere bakomeze biyabize. Si umuntu se barabona ari ibuye itameneka cyangwa ni ibuye ritameneka? Nibakwihorere wigerageze. Umaze iminsi unyereka ikimenyetso kuri Imana iri kumwe nawe. Imana imaze iminsi imbwira ngo nzakugirira neza, nzakurinda. Nyuma y'uko nambutse yerekwa kuri kamera, ndaza no kumuhamagara twongere tuvugane nawe, mubwire ko namubonye mu nzozi arimo ararira. Nagiye kubona mbona madamu Asiya mu nzozi arimo ararira, ariko mbona marayika w'Imana amereje agatambaro mu biganza byanjye, arambwira ngo genda umuhanagure amarira. Kanguka umutima. Ngiye kubona mbona impeta irazengurutse mu kirere. Ngiye kumva mbona azahabura ikintu cyitwa ikiganza, mbona impeta yinjiye mu kiganza cye. Ariko mbaza Imana ngo: "Ese Mana, ko ndi kubona impeta, umugabo ari hehe?" Numva ijwi rimbwira ngo mwambike iyo mpeta. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer tout ça. Regarde ce truc. Hein? Hein? Izuba nabonye Nairobi, sema haleluya. Utagize umwete w'igitaramo wumva inzoga ko muraseka. Izuba nabonye Nairobi, umuntu atagize umwete w'igitaramo yonywa agakonje. Kurumva mukabo tuzamureze icyubahiro ko murumva mwa basore eri kurumva. Kwiyamye ma kwiyamye sha, ewe ufite amabuno mato yirinda gusura. Kuri kose iyo asuze arisebya. Akandi ku mutima gusa nkakubwire. Nyine uri kuragereranya mbaye Uri nyiramutembacucu, urakureba no kuntu nyorosheje, ariko dore ubwizanga ese niko uzi ko ponseze y'Imana ikozwe ukwayo. Aho dore sha, dore arasetse sha, wongera useke turebe. Sha wongera useke, wongera useke, wongera useke ho gake. Mva nkubwire rero ijyanye wowe, ndi kubona utondetse guco koko. Ndetse se nondetse turabona nondetse ku mushito. Dore amagorofa, dore amagorofa. None uragiye ngo ibintu byawe urabiringanyiza, dore ubwiza. Menye uburaya busigaye burabamo amafaranga. Bareka nkubwira wa hiyamye uburaya ntaye iwawe. Sorry. Ubwo wabuze ibindi bintu unganiriza? Ubu abagabo babemera nanjye nzazi. Ariko nari nzi ko uri umusore, none burya uri umugore. Ceceka gasubira. Harya niba nzi sinaherutse uri pasiteri. Hajya ahubwo Yesu ashimwe mwa. God have mercy. Gufata nko kurengera cyangwa kuja muri byinshi, kandi sinzubesha wenda iyo mvugiye inkuru yose akubaha. Wikuye mu maboko ya Roki urirukanka akebo kajya iwawe, ibyo byera uretse. Kandi sinkubesha wenda iyo mvugiye inkuru yose nyakubahwa. Wikuye mu maboko ya Roki urirukanka akebo kajya iwawe, ibyo byera uretse tube tubiretse. Nyuma y'uko ngutumiye mu ndirimbo yanjye bita Icara Wige, nguse tuyifatanye tuyirikodingane nk'umujama wanjye, wagiye unyerereza bingana gute cyangwe narakwihoreye. Ngiye kugukorera surprise uzumva umuntu uzaza mu ndirimbo yanjye Icara Wige, wowe ubwo uzanicuza uticuza. Simaze kwicuza kangahe? Reba ukuntu mbivuga. Ni ukwishakira abagore. Kubera iki? Warongo umugore w'inzobe utari isilamuje, mbese wajya ni wawe w'igikara. Nanjye ningira igihe cyo gushaka nzishakira umugore. Ufite umugore w'inzobe? Wabyaye se? Kanahubwo. Reka tube ex-large, mumenye ko Rwabutabara afite umugore mwiza, mushobora kushokayo yagiye. Ubusa ugashoka ubusa. Gashoke mu niyo gahambirwe. Na Kivumbi mwakoranye indirimbo ngo mu busaza ifite views zingahe? Yaratwitse. Yaratwitse, ifite views zingahe? Zinyereke. 171. Nyereka weight ifite zingahe? Ibyo 101 nabyo ni ibyande? Ni ibyande? Ni ibya Kivumbi, kubera ko yagaragaye muri iyo ndirimbo. Twinjire mu ndirimbo Teta, ifite views zingahe? 2,200,000. Sawa, iyo ndirimbo cyangwa ntabwo yashatse, ntabwo uriya mupeti yagiye amuha n'amafaranga ngo baze bayirikodinga na kabyanga, ibyo byose mbivuge. Akamubwira ngo ngwino iyi ndirimbo tuyikorane, akanga kuza kuyiririmbamo. Yashoboraga no kudatwika. Byagenze gute? Nyuma yaho ntabwo yandikiye Kida akamusaba yuko ngo bazaza ngo bakorane remix? Reka. Yaranze kuririmba muri original. Buretse turacyari kugendana, ndagira ngo mbanze nkwereke uburyo imizimire y'abantu. Ndi fake wa mabyi wazajya gufollowinga abantu ba original. Wabuze original wa mabyi. Ngo komeza ubimbwire. Surerejwe n'icyuma. Uzi ko bose gato gahembaga neza, ariko ahandi ahereye ambembera nda nubwo ndigurira isuti. Amafaranga ahembaga umuntu nda n'ikintu yamumarira. Kuvuga icyo ibyo nibyo twavugaga. Ikintu kimbabaje ndakamennye karamenetse mwana wawe ndi kukumva karashwanyaguritse. Njyewe uru rugo sindi umaze mu kwezi, ntabwo maze ukwezi munshingiye. Ukwezi ntikwihiritse. Ntabwo kuba ukwezi utahise usama amadede. Oya, ntabwo ari ikibazo, si ikibazo cyo gusama. Gusama wasama se, wasama nta cyabaye. Erega buriya umunyarwanda wasama nta cyabaye. Ubu ngubu ngewe kuko mwanyoreje aha ngaha muri ubu ukuntu mbona nicaye niko nyimeze. Rero niba ngewe hano ntabwo naje kubara amabati, sinaje kurya imigati. Reshya n'inkondo y'umura. Sinaje kwicara mu nzu nziza, sinaje kureba, sinaje kugenda mu modoka nziza, sinaje kurya amafaranga, umva naje ibyishimo by'umugore nanjye ndabikeneye. Ukwezi kose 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 umuntu adashobora no guhindukira, adashobora no kumukoraho, umukoraho akigizwa iriya, warangiza ngo watetse, ngo uzi guteka, ngo uzi kugira gute, ngo uzi kubyina, ngo uzi kugira ute, nushaka ubuze iki? Reba tureke ikiganiro utazabona. Nta kintu ushoboye na kimwe. Mwese muri bakuru n'amahirwe hano harimo abagabo, muraza kunyura tujya gukora ubukwe. Njye nta kibazo na mafite, njyewe ndi muzima pe. Muzima Mbese niba uri Njyewe ndi original. Muzima hehe? Umuntu umaze ukwezi mu rugo abana n'umugore Waretse nanjye ko nguhaye umwanya ukaba- mubana mu buriri murarana, udashobora no ukwezi, ariko ukwezi iminsi 30 muri kuyumva, ukwezi turi mu nzu imwe, turi mu cyumba kimwe. Dore amazi yamezemo, dore amazi yamezemo. Ni gute umugabo amara icyumweru cyose atarakubita umugore? Kwiyamya ma, kwiyamya sha. Ewe, ufite amabuno mato yirinda gusura. Iyo asuze arisebya. Atarasohoka wenda ngo ajye hanze y'urugo, twirirwana muri iyi nzu ukwezi iminsi 30, nta soni, ngo nta kibazo ufite. Wavuze ikibazo ufite? Jewe nta kibazo mfite. Niba ari iki? Niba ntacyo rero, umwana icyamuzanye cyamukuye iwabo kuki? None se narakimwima? Yavuze iki se? Nabona warakimpaye se? Dore ngo twakoze, dore icyo cyavuze. Jureka nanjye mvuge. Njyewe reka nkubwire, njyewe mureke mbabwire. Jureka nanjye mvuge. Dore n'ibi byose ntabwo atega amatwi ngo abanze yumve umuntu amenye ikibazo nanjye. Njyewe n'abantu nca bugufi, iminsi 30 irashize naciye bugufi, ndamwoshyushya, urumva? Uko kuntu uvuga muba muryamye mukagira gute? Hari ukuntu ugera aho ngaho ukabona umuntu arimo arakora muri ronge. Yego, ronge. Ikiniga kiramfasha. Siyo mpamvu kuzana umugore vuba ari bibi se. Umva se chérie. Muri ronge kandi wambaye umugongo se, ronge yayibona. Yanteye umugongo. Papa, genda umuhanda, genda byuha, ndabizi. Nta kibazo mfite. Ni gutya, niyo wamukora he, niyo wamukora he, niyo wagira. Si ugusebanya. Ubonye umukobwa uba wamurongora gute? Iyo ndi yatuma umurongora. I command things to go well. Make progress. Advance. Ushaka kumbaza ariko ntinasubiza. Nutavuga ikintu na kimwe ndaguheba. Which means ko nta gisubizo ushaka. Njye kubaza, ariko nutavuga ikintu na kimwe ndaguhemba. Okay. Uri tayari? Mhm. Tayari umaze kuvuga. Aha ngaha niho tugaba tugiye gutangira. Ngaho reka dusengere abantu bamaze guseka, abantu dusekeje, reka tubasengere Imana ibahe umugisha. Mana iri dake na Sodoma na Gomora. Kivu ya makende makati kiwerewere. Tugaruje kugushima no kuguhimbaza kubw'ibyo tukundo rwawe muri ino si yawe. Aba bantu bose ubaha umugisha. Kandi ejo hazaza n'aba bavandimwe baturutse mu misozi ya kure kure bagenda imbere, ubagenda imbere nabo bakugenda inyuma, ugenda ubahindukirira, ubahindura nabo amateka, kandi nabo mu minsi iri imbere nyakuhora kuko bana bazateza imbere. Nanjye njye mbona yuko nambaye ipata ya cyubuta nziza nyakuhora ku ngoma. Nsebye nk'ingingo mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Umugore wa ADEPR yigeze kunterura amankubita ku mugongo, arambwira ngo umva umunyenga w'Imana. Batangaye umutaka. Arambwira ngo iyo mbimenya cyagira nataye nari gufata Yesu, kareka ibindangaza nkifatira Yesu tukabana karamata, iyo mbimenya. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadodaninga ibintu mba nashyizeho. Akanyanga mu mutara ndakaburo. Byiza cyane saje Limoni parankwi. Musame.